Ngwino Yesu vugane n'umutima wanjye, maze umumurize uti ntabwo nagusize. Nyugurura umutima nihutire kumva ijwi ryawe ry'impuhwe, nyuzuza ibyishimo. Bwiza ijwi ryongorera, bwira n'urukundo, utuzanesha iteka umudendezo. Vugana nanjye iteka, mbwira ubudahwema, reka numve uko umbwira ngo sinaguhanye. Ngwino uvugane natwe, uduhishurire iby'imigambi yawe n'inshingano yacu. Duhe kuguhimbaza, tukubahirize, tujye tunezererwa gukora ibyo ushaka. Igitondo cyiza bene data, ndabaramukije mu izina rya Yesu, ngo ubuntu n'amahoro bya Kristo bibane n'umuntu wese. Indirimbo y'iki cyumweru ni indirimbo y'Ijana-na-mirongo-itanu-na-kabiri, Ngwino Yesu, cyangwa se Speak to my soul. Akaba ari indirimbo ya 554 mu gitabo cy'icyongereza cyitwa Christ in Songs. Iyi ndirimbo nziza rero yahimbwe n'umugabo Rianda Lycurgus Pickett. Yavukiye i Burnsville, Mississippi mu mwaka w'1859. Yari umuvugabutumwa, akaba n'umupasitoro w'itorero ry'Abamethodist. Yagiye akora ibiterane by'ububyutse ahantu henshi. Umunsi umwe yakoze ivugabutumwa mu kigo cy'ishuri cy'abakobwa hitwa Mansfield, ndetse niho yamenyanye na Rudy, wari umuprofeseri muri iryo shuri, ndetse biza kurangira babanye mu Kuboza mu mwaka w'1888. Muri uyu mwaka w'1888, Rianda yari afite imyaka 30, naho Rudy yari afite imyaka 21. Baje kubyarana abana 7. Rianda na Rudy bakoze umurimo i Texas, Columbia, South Carolina, ndetse n'ahandi henshi mbere y'uko baguma i Wilmore, Kentucky. Bagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'ikigo cy'ishuri Asbury College cyahitwa i Wilmore mu mwaka w'1890.
Liyanda yari ashinzwe ibyerekeranye n'umutungo muri icyo kigo mu gihe cy'imyaka myinshi. Muri icyo kigo kandi hizemo umusiyoneri uzwi cyane, E. Stanley Jones, wabaye umusiyoneri wa mbere mu gihugu cy'Ubuhinde. Iyi ndirimbo Speak to My Soul yasohotse mu mwaka w'1897. Inganzo y'iyi ndirimbo yavuye ku isomo ryiza cyane riboneka muri Yesaya igice cya 30 umurongo wa 21. Havuga ngo, kandi nimujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azajya yumva ijambo riguturutse inyuma rivuga riti, iyi niyo nzira, mube ariyo mukomeza. Mu mwaka w'1905 mu rugo rwa Pickett ahabereye iteraniro ry'amasengesho ritazibagirana ryabyaye ububyutse bukomeye muri icyo kigo cya Asbury ndetse bikwira hose mu mujyi wa Wilmore. Umuryango wa Pickett rero wakoreye Imana cyane mu isi, ariko bivugwa ko impano nziza baba barashyize ku isi ari umwana wabo J. Wascom Pickett, nawe waje kuba umumisiyoneri mu gihugu cy'Ubuhinde, akaba nawe yarize muri iryo shuri rya Asbury, ndetse yabaye umumisiyoneri ndetse aza no kuba umubishopu w'itorero ry'abametodiste aho nyine mu Buhinde. Ntabwo Liyanda Pickett afite amateka menshi amuvugwaho, ahubwo abana be nibo bavugwa cyane. Nta nubwo iyi ndirimbo yavuzweho byinshi, ariko ikigaragara ni uko yifuje kumva ijwi rya Yesu rimuhumuriza ngo rimubwire ko atari wenyine. Byashoboka ko yari amaze iminsi atumva iryo jwi, kuko yaravuze ati, nyugurura umutima nihutire kumva. Hari ubwo kumva bitinda kubera urusaku rw'ibintu byinshi tubamo bituma tutumva ijwi neza. Uyu mugabo rero yagiye yandika ibintu byinshi, ibitabo ndetse n'indirimbo, ndetse agakompoza n'indirimbo. Iyi ndirimbo rero iri mu ndirimbo ze zamenyekanye kandi zakunzwe cyane. Nubwo ari indirimbo iri mu ndirimbo za kera, ntago amateka yayo yagiye yandikwa cyane, ariko ni indirimbo abantu bakunda, kandi ni indirimbo ifite ikivuze ku bantu bumva ijwi ry'Imana. Hari abantu bajya bibaza ngo ariko Imana ivuga gute, ngo ujya kumva Imana yavuze gutya na gutya. Abakobanyi bakavuga ko Imana itavuga, ndetse bagatera ipfunwe abantu bashaka kuvuga iby'Imana yababwiye. Byaba bibabaje umukristo ubwira Imana gusa we ntiyumve iby'Imana ivuga. Icyo gihe ubukristo bwaba ari nk'imikino. Kandi usanga n'abakristo benshi bavuga ngo Imana ntago ivuga.
ubwo Yesu yarangizaga umurimo we ku isi yitegura gupfira ku musaraba, yabwiye abigishwa bati, ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose, nk'uko tubisanga muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 26. Umwuka Wera ntabwo ari doctrine cyangwa imyizerere runaka cyangwa ubunararibonye byaba byaragenewe abakristo aba n'aba. Kumva ijwi ry'Imana ni ukumva ijwi rya Mwuka Wera mu mutima. Atabaye ubufasha bwa Mwuka Wera mu buzima bwacu, ijuru ryaceceka, kubera ko ni Umwuka Wera utwumvisha ijwi ry'Imana mu mitima yacu. Uko duha Umwuka Wera umwanya w'agaciro mu buzima bwacu, niko turushaho kumva ijwi rye. Uyu mubano niwo utuma bidasubirwaho tumenya ijwi ry'Umwami wacu mu mutima wacu iyo atuvugishije. Imana ivuganira natwe mu byaremwe, mu byanditswe byera, ndetse no mu bitangaza dukorera umunsi ku wundi. Wari uzi ko niyo waba utuye ku muhanda, ahantu hanyura imodoka nyinshi, ahantu havuga amahoni menshi, iyo ufite imodoka n'umwana muto wo mu rugo aba azi ihoni ry'imodoka ya se cyangwa nyina. Muzabigenzure mu birebe, biratangaje cyane ariko ni impamo. Umudamu umwe yaravuze ati, namaze amezi menshi ngenda mu muhanda w'aho nari ntuye, byibura 2 ku munsi. Uko nagendaga muri uwo muhanda narasengaga, nasabaga Imana ngo igire icyo ikora, ubwo nari ntegereje itariki yo mu rukiko yo gutandukana n'uwahoze ari umugabo wanjye. Byari bimaze umwaka n'amezi 7 tutabana, kandi ninjye wari warasigaranye abana. Turi mu rukiko, umugabo yiyemereye ko yakoresheje umuhungu wanjye w'imfura wari ufite imyaka 15 kugira ngo ajye ncunga ibyo nkora byose, afate n'amafoto igihe mu nzu hasa nabi, maze yamwoherereze. Kandi icyo yashakaga yakigezeho, kuko iyo nzu y'abana 3, imyaka 15, 13 na 11, yahoraga ijagaraye, ibintu bitereye hejuru. Igihe yabaga itunganye nibwo habaga ari gake cyane. Ubwo rero yanemeye ko yajyaga abaza rwihishwa ntabizi, akabaza abana uko babayeho n'uko mbafata n'ibindi, kandi wabonaga rwose abivuga yemye. Icyiza nuko ayo mezi yose nayamaze numva negereye Imana cyane kurenza mbere. Nari mbizi neza ko iri kumwe nanjye, igendana nanjye, uko natemberaga n'amaguru ngenda nsenga, ndira nyibwira ibyanjye uko bimeze. Birasekeje, ariko muri izo mpagarara zose, muri ayo mezi yose, Imana yabanye nanjye kandi yampaye amahoro.
ubwo rero muri urwo rubanza umucamanza yaravuze ati nubwo nta mubyeyi ufite ikibazo cyo kubana n'abana, ariko yanzuye ko abana bagomba kubana na se, ko ari we ubafiteho uburenganzira bw'ibanze. nyuma naje kumenya ko n'umuhungu wanjye mukuru hari ukuntu yaciye inyuma akabwira umucamanza ko ari byo bashaka, ko badashaka kubana nanjye. niwo munsi wa mbere wambereye mubi mu buzima bwanjye. nasohotse mu rukiko njyenyine, numvaga ntazi iyo njya n'iyo mva. nuko umuntu w'inshuti yanjye araza aramfata anshyira mu modoka ye, arakomeza akanzengurukana mu makuru se yari afite aho yagombaga kujya hose. turakomeza turagendana. yangaga ko mba ndi njyenyine. narababaye cyane, numvaga Imana yandetse burundu. naraboroze mbwira Imana ngo kubera iki, ni ibiki unkoreye kandi maze igihe nsenga. mbwira Imana nti ntabwo mbyumva, ndashaka ko unsubiza. uwo mushuti wanjye yarakomeje yigira mu bye, akansiga mu modoka, akajya mu bye, akagaruka tukagenda. yagiye mu iduka rimwe bacuruzagamo ibintu bikozwe mu biti. yabaga asohotse nkabona umwanya wo kurira no kubaza Imana ibyambayeho uwo munsi. nagiye kumva numva umuntu arakomanga ku kirahuri cy'imodoka. numvaga ntashaka kuvugisha umuntu n'umwe, cyane cyane uwo ntazi. yarakomeje arakomanga. mpindukiye yahise ambwira ati numvise mugenzi wawe ashaka kabineti, none umubwire ko nzikora kandi nziza. ntaramubaza impamvu atagenda ngo amusange mu iduka arimo abimwibwirire, abampereje bizinesi kadi ye, arambwira ati naze uyimumpere. ndamubwira nti ndayimuha. nta nubwo nahise nyirebaho, ariko hashize umwanya muto narayifashe. nkisoma ibyari byanditseho ndatangara cyane, mbona ko Imana ishatse kunyereka ko iri kumwe nanjye. kuri bizinesi kadi hari handitseho ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. bene data, abana b'Imana bazi ijwi ryayo bidasubirwaho. muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 2 kugeza uwa 5, Yesu yaravuze ati ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye. ahamagara intama ze mu mazina yazo, akazahura. iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. undi ntizamukurikira, ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. niba rero
turi muri ubu bushyo bwe, twese twahamagawe n'ijwi ry'umushumba mwiza, kandi iryo jwi ryaduhamagaye ngo duhabwe agakiza, ni naryo rizakomeza kutuyobora mu rugendo kugeza tugeze ku rurembo Siyoni. Liyanda Laikarigas Piquet yasinziriye mu mwaka w'1928 afite imyaka 69 y'ubukuru. Ndasaba Imana ngo iduhe kumva ijwi ryayo ndetse no kuryumvira, ngo ubwo impanda y'Imana igiye kuvuga bidatinze, ibituro by'abera bigakinguka, abazaba bazutse bagahura n'abazaba bakiriho bakunze kuboneka kwa Yesu bose, tuzahurire mu kirere gusanganira umwami wacu turirimba indirimbo zo kunesha. Speak to my soul, dear Jesus. Speak now in tenderest tone. Whisper in loving kindness. Thou art not left alone. Open my heart to hear thee, quickly to hear thy voice. Fill thou my soul with praises, let me in thee rejoice. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me this day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak to thy children ever, lead in the holy way. Fill them with joy and gladness, teach them to watch and pray. May they in consecration yield their whole lives to thee. Hasten thy coming kingdom, till our dear Lord we sing. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always
always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak now as in the old time, thou didst reveal thy will. Let me know all my duty, let me thy law fulfill. Lead me to glorify thee, help me to show thy praise. Gladly to do thy bidding, honor thee all my days. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone.